uyu mugabo tugiye kugarukaho uyu munsi ubu niwe mutunzi wa mbere ku isi. Ku rutonde rwasohotse ku wa karindwi Mutarama 2021 rwatangaje ko Elon Musk afite umutungo ungana na miliyari 195 z'amadolari y'Amerika. Bituma aba umukire wa mbere ku isi, aho yahigitse abakire barimo Jeff Bezos n'aba ba Bill Gates babaye kuri uyu mwanya igihe kinini. Uyu mugabo ubutunzi bwe bushingiye ahanini ku bigo bye bibiri ari byo Tesla na SpaceX n'ibindi bitandukanye. Musk ni niti akabininyoza mu bijyanye n'isanzure, dore ko kuri uyu munsi wa none ikigo cye cya SpaceX gikora ibiraka byo kohereza ibyogajuru mu isanzure kiri mu biri gutuma tumbagira mu butunzi. Ubutunzi kuri Elon Musk ni ikintu gisa nk'aho gitangaje, ariko akaba nakunda gutebya cyane. Umunsi batangazaga ko ari we mukire wa mbere ku isi, yahise atangaza ko ngo biteye ubwoba, ngo biteye ubwoba kuba ndi umukire wa mbere ku isi biteye ubwoba, nuko yavuze. Elon Musk yavuze ku itariki 28 Nyakanga mwaka w'igihumbi 1971, bivuze ko uyu mwaka muri Nyakanga azuzuza imyaka 50, ubu ngubu afite 49. Elon Musk ni umunya-Africa, gusa bivugwa ko afite ubwenegihugu butatu. Avuga ku mubyeyi w'umunya-Canada ari we nyina na se w'umunya-Afurika y'Epfo. Ababyeyi ba Elon Musk batandukanye hagana mu mwaka w'igihumbi 1980, gusa Elon Musk we yakomeje kubana na se muri Afurika y'Epfo. Ikintu Elon Musk avuga ko yicuza kurusha ibindi ni ukuba yarakomeje kubana na se igihe ababyeyi be bari bamaze gutandukana. Avuga ko se yamukoreye ibintu rwose bimeze nk'ihohotera, yigeze kuvuga ngo byari bibi cyane, ikintu cyose kibutekereza ngo yarakimukoreye. Elon Musk yize amashuri abanza n'ayisumbuye mu gihugu cya Afurika y'Epfo, aza kuhava ku myaka 17 aho yahise ajya kwiga muri Canada, ari naho nyina umubyara yari yaragiye gutura nyuma y'uko atandukanye na se. Aha naho nabwo yaharangije ko nyuma y'imyaka 2 yahise ajya kwiga muri Amerika muri kaminuza ya Pennsylvania, aho yakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya mbere cya kaminuza, akaba yarigaga economics and physics ibijyanye n'ubukungu n'ubugenge. Bwana Musk yatangiye ikigo cy'ubucuruzi cya mbere yari yakise izina rya Zip2, akaba yaragifatanyije na murumuna we aho hari mu mwaka w'igihumbi 1995. Ikaba yarakoraga ibijyanye no kubaka programu za mudasobwa. Aha byari bigoye cyane kubera ko nta mafaranga bari bafite, bakodesheje ibiro bito byo gukoreramo, ari naho Elon Musk yararaga kubera ko nta mafaranga yo gukodesha inzu yari afite. Ku bw'amahirwe murumuna we yaje kubona akazi muri New York Times, batangira kwisuganya, nyuma baje kubona rero abafatanyabikorwa baza no kugurisha icyo kigo mu mwaka w'igihumbi 1999. Iki kigo bakigurishije na kampani yitwa Compaq, bakigurishije agera kuri miliyoni 370 z'amadolari y'Amerika. Elon Musk rero icyo gihe kubera ko yari afite imigabane ingana na 70%, yahise atwara miliyoni 21 z'amadolari y'Amerika. Nyuma yahise ashinga ikindi kigo cya x.com akoresheje miliyoni 10 z'amadolari, kikaba cyari kimeze nka banki ikorera kuri murandasi ndetse n'uburyo bwo kwishyura hakoreshejwe email. Iki kigo rero cyaje gukura gikorana na kompanyi yitwa Confint, kikajya gitanga ubufasha bwa serivisi yitwa PayPal. Nyuma cyaje kugurwa n'ikigo cya eBay ku mafaranga angana na miliyari 1.5 y'amadolari y'Amerika. Umugabane wa Musk wanganaga na miliyoni 165 z'amadolari y'Amerika. Ndetse iki gihe yahise ashinga ikindi kigo gikora ibijyanye n'ubwikorezi bwo mu isanzure aricyo yise SpaceX. Aha hari muri 2002. Muri 2004 yahise aba umwe mu bari bagize ikigo cya Tesla cyamamaye cyane mu gukora imodoka z'agatangaza. Ikindi kintu cyatije umurindi ubutunzi bw'uyu mugabo harimo imishinga yagiye ahuriramo n'ikigo cya NASA, ndetse harimo n'iyo iki kigo cyananirwaga akayikorera. Muri 2018 Musk yagizwe umuyobozi
wa Fellow of Royal Society. Uwo mwaka ni nabwo Musk yari yagizwe na Forbes magazine umuherwe wa 25 ku isi. Aho hari muri 2018. Hanyuma muri 2020 yakoze indirimbo benshi baratunguruka. Indirimbo yise Don't Doubt Your Vibe. Gusa iki gihe yatangaje ko gukora indirimbo n'agashya karimo, kuko ubusanzwe akunda kuvanga imiziki kandi ko no kuririmba yabishobora. Elon Musk ni umugabo umaze gushaka abagore bagera kuri batatu. Uwa mbere bahuriye muri kaminuza yo muri Canada yizemo mbere y'uko ajya kwiga muri Amerika, yitwa Justin Wilson. Yari umwanditsi w'ibitabo w'umunya-Canada. Babyaranye abana batanu. Uwa kabiri ni Riley, wari umukinnyi w'amafilimi w'umwongereza. Babyaranye umwana umwe. Uwa gatatu ni Grimes, akaba ari umunyamuziki w'umunya-Canada. Baherutse no kwibaruka umwana w'umuhungu. Reka rero uyu munsi tuvuge ku mukire wa mbere ku isi. Aya magambo mugiye kumva murayagezwaho n'umukire wa mbere ku isi. Ubu tuvugana bifate nk'aho wicaranye n'umukire wa mbere ku isi, akaba ariko kugira inama y'uko wakwiteza imbere. Iryo ni ryo jambo ryahindura ubuzima ry'uyu munsi mu gice cya mbere cy'amagambo yavuzwe na Elon Musk. Yigeze kuvuga ngo nubwo mu buzima haba hari ibitagenda neza, ukaba utishimiye ubuzima, nubona hari ikintu cy'ingirakamaro gisaba gukorwa, ntuzatindiganye kugikora. Abantu benshi bahura n'ibibazo bakiheba bikabaca intege, ku buryo na bya bintu by'ingenzi kuri bo bibananira kubikora. Ariko Elon Musk arakubwira ngo uko ubuzima bwawe bumeze kose, ikintu ubona cy'ingenzi genda ugikore. Yaravuze ngo abantu bamwe ntibakunda impinduka, ariko wowe ugomba kwemera impinduka. Iyo udakunda impinduka ngo nta n'icyo wabasha guhindura. Ni nka jya nababwiraga ngo ugire icyo uhindura iyo wabashije kwihindura ubwawe. Iyo wabashije kwihindura rero bigaragaza ko ukunda impinduka. Yaravuze ngo gutsindwa ni amahitamo. Umuntu udatsindwa ni wa wundi udahanga udushya. Niba ukoze ibintu bikagenda neza nk'uko wari ubyiteze, kuri Elon Musk ni uko udushya turi muri ibyo bintu wakoze tudahagije. Yaravuze ngo nta cyiza nko guhora ugerageza, ndetse guhozaho ni ingenzi cyane. Ntukamanike amaboko mu gihe cyose utayamanikishijwe ku ngufu. Ntugomba gucika intege keretse igihe wahatiwe kubireka. Buriya isi izahora ishaka kuguca intege, ntukayitize umurindi ngo nawe wice intege, keretse igihe nyine yaguhatiye kubireka. Iyi si yaguhatiye kureka ikintu runaka, ntugahatirize. Uhatirije wanahasiga agatwe. Hari ibintu burya bidahatirizwa kuri iyi si. Ubuzima, igihe n'isi, iyo biguhatirije icyo usabwa ni ugutuza, ukumvira. Iyo ushatse gutsimbarara biraguhitana, kandi nta muhe bitugirira n'ikimenyimenyi biradutakaza bigakomeza kubaho ku bandi. Isi iragutakaza abandi bagakomeza bakayibaho. Igihe kiragutakaza abandi bagakomeza bakakibamo. N'ubuzima urabutakaza abandi bagakomeza bakabubaho. Ni ibintu bisaba ko tubikunda tutagamije ko urukundo tubiharo tugarukira. Nta muhe bitugirira, nutabaho abandi bazabaho. Nijye nibabwira ngo ubuzima bumeze nko kugendera muri taxi itwara abagenzi. Wowe waba wayiteze cyangwa utayiteze, taxi ntabwo wiyibuza gukomeza ingendo zayo. Ibi ni nko kukwibutsa ko waba uriho cyangwa utariho, ubuzima bitazabubuza gukomeza kubaho ku bandi. Isi nta muhe idufitiye, ubuzima nta muhe budufitiye, n'igihe nta muhe kidufitiye. Shakisha uburyo bwose rero ugihume kubaho, kandi ubeho mu nzozi zawe. Baho ubuzima bwuzuye, ubeho neza. Uyu mugabo yaravuze ngo mu rugamba rwo kugera ku ntsinzi, ni ingenzi cyane guhora utekereza ku byo wakoze n'uburyo wabikora neza kurushaho. Aravuga ngo ntacyo bitwaye gushyira amagi yawe yose mu gatebo kamwe, mu gihe wizeye neza mu kugacungira umutekano. Niba utiyizeye byaba byiza amagi yawe yose utayashyize mu gatebo kamwe. No mu bucuruzi, no mu buzima bwose, niba wizeye neza umutima nama wawe, roho n'imbaraga zawe zikaba ziri kuri business yawe,
ntacyo bitwaye kuba washoramo amagi yawe yose, ariko mu gihe utizeye neza, utizeye neza umutekano w'agatebo kawe, uzirinde gushyiramo amagi yawe yose. Yaravuze ngo ntabwo mbona ko ari igitekerezo cyiza kugurisha sosiyete yawe. Yaravuze ngo ni ikosa rikomeye guha abantu benshi akazi kubera ko gakomeye. Umubare munini w'abantu ntabwo ari wo woroshya akazi gakomeye. Abantu babiri batazi ikintu runaka barutwa n'umwe utakizi. Guha akazi abantu babiri batazi kugakora neza barabyangiza cyane kuruta uko umuntu umwe yabyangiza. Uzafate imodoka uyiha abakanishi babiri b'abaswa, ewa nabazayangiza kuruta uko umukanishi umwe w'umuswa yayangiza. Ni nko gufata umurwayi ukamuha abaganga babiri b'abaswa, ewa baramuhuhura kuruta uko umwe yamukiniraho. Uburo bw'ishuro ntabwo ari bwo buryoshye umusururu. Abakozi benshi ntabwo ari bo nshinganwa ku kazi gakomeye, ahubwo umukozi umwe ubyumva nubwo yabahenze niwe ukenewe ku kazi gakomeye. Uyu mugabo yaravuze ngo mu kazi akariko kose, bosi mwiza ni wa wundi ukora cyane kuruta abakozi be. Bosi mwiza ni wa wundi werekera abandi uko ashaka ko ibintu bikorwa. Ni wa wundi ubasha kubikora nk'uko yifuza ko abakozi bandi babikora. Niba uri umwe mu bashinze cyangwa se ukaba umuyobozi mukuru w'ibintu runaka, uba usabwa gukora imirimo y'ubwoko bwose. Iyo ushaka ko ibyo washinze bitera imbere, urakora cyane kurusha n'abakozi. Kampani ngo ntacyo yageraho niba nyirayo cyangwa se uyikuriye adakora cyane. Niba yiringiye abakozi gusa nta kintu kampani ngo yapfa kugeraho. Uyu mugabo yaravuze ngo ni umunyamahirwe wa muntu wemera guhendwa ku kintu kizaramba, ku kintu gifite agaciro. Aha niho abakire batandukanira n'abakene. Nibyo mbabwira ngo data ukize yita ku gaciro, mu gihe data ukennye yita ku giciro. Data ukize areba ikintu kizaramba abanza kureba agaciro kacyo mbere yo kukigura, mu gihe data ukennye abanze kwita ku giciro. Data ukennye agura kuko bihendutse. Data ukize agura kuko bifite akamaro bizaramba. Iron rero yaravuze ngo ni umunyamahirwe wa muntu wemera guhendwa ku kintu kizaramba, ku kintu gifite agaciro. Yaravuze ngo ibanga ryo gukira ni uko igihe cyose ufite ubushobozi shora amafaranga yawe kurusha uko ushora amafaranga y'abandi. Ngo byaba byiza ushoye make yawe kuruta gushora menshi y'abandi. Mu bucuruzi mu nzira igana ku bukire, ntabwo ari byiza gusaba abandi bantu gushora mu bintu ushobora gukora ubwawe wenyine. Yaranavuze ngo ikosa rikomeye ryanjye ni uko ndeba cyane impano y'umuntu kuruta uko ndeba ku miterere ye. Nita cyane ku cyo umuntu ashoboye kuruta uko nita mu buryo agaragaramo. Iryo ni ikosa rikomeye ngo rya Elon Musk, ariko ni karita ya hatari. Iyo aba bakire bose dufite muri iyi si barebaga ku cyo umuntu ashoboye kurusha uko umuntu agaragara. Uyu mugabo yaravuze ngo intambwe ya mbere ya buri kimwe ni ukwizera ko bishoboka. Uko ubyizera niko bizakugendekera. Niba utabyizeye ntabwo bizakunda, ariko niba ubyizeye bizakunda. Mu magambo yose Elon Musk mu gice cya mbere yavuze, reka nyasoreze kuri iri ngiri. Yaravuze ngo kugira impano yihariye ni ngombwa cyane mu iterambere. Mu nzira igana ku ntsinzi bisaba abantu bafite impano zihariye. Iri ngo ni isomo rikomeye twakwigira ku ikipe y'umupira w'amaguru. Ikipe ifite umukinnyi mwiza ku giti cye ufite impano yihariye, iyo kipe izatsinda kenshi. Ariko bisaba gushyira hamwe kw'abakinnyi bagenzi be ndetse n'amayeri n'ubushake bakoresha kugira ngo batsinde buri mukino. Burya ikipe nziza iyo noneho irimo umukinnyi ufite impano ye ku giti cye, iyo kipe ngo ihorana intsinzi. Uzareba amakipe akomeye afite umukinnyi umwe ufite impano ku giti cye, ayo makipe agera kure. Uzareba FC Barcelona, Leo Messi, Juventus, Cristiano Ronaldo. No muri business rero niko bimeze. Mu bakozi ufite, iyo haramutse harimo umwe ufite impano yo ku giti cye, akenshi rwose iyo business itera imbere.